Amazina yanjye nitwa Paul Rutikanga, mu izina rya equipe ngari mfashije gutegura aya makuru ndetse no kuba tugiye kuyabagezaho. Nongere mbaye ikaze muri iyi gahunda y'amakuru ku buryo burambuye. Tugiye guhera ku bafite ukwemera gushingiye kuri Yesu Kristo kuri uyu wa gatandatu bizije umunsi mukuru wa Pasika. Igitaramo cy'uyu munsi mukuru bagikurikiranye ku bitangazamakuru bitandukanye, bikaba bitandukanye nuko byari bisanzwe mu myaka yatambutse kuri inshuro byatewe n'icyorezo cya COVID-19. Nyiricyubahiro Antoni Cardinal Kambanda wasomye misa yarikurikiwe na benshi bizihirije Pasika mu ngo zabo, yongeye kwibutsa abakristo ku rupfu rwa Yesu Kristo ari rwo rwabaye intangiriro y'ukwemera kwa gikristo, bityo ko umunsi wa Pasika urutindi yose abakristo bizihiza. Abakristo ndetse n'abakristo muri rusange mu matorero n'amadini atandukanye baherutse kubwira televiziyo Rwanda ko bishimira ko nubwo isi igihanganye n'ingaruka zatewe n'icyorezo cya COVID-19 ngo bahawe uburenganzira bwo gusenga, harimo no kwizihiza umunsi mukuru wa Pasika, kandi ngo bakazakomeza kubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi kubemera bose. Hanyuma duhindura ingingo tubabwire ko abapfakazi ba jenoside yakorewe abatutsi bavuga ko nyuma y'imyaka 27 jenoside ibaye babyitwayemo gitwari kandi bishakamo imbaraga zo kusa ikivi cy'abagabo babuze muri jenoside. Karine Umutoni na Joseph Mushimire barakomeza mu nkuru irambuye. Kayitesi Immaculée ufite imyaka 58 y'amavuko atuye mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Afite mu ntoki ifoto y'umugabo we wishwe muri jenoside yakorewe abatutsi. Uyu mubyeyi avuga ko nyuma yo kubura be muri jenoside yakorewe abatutsi barimo umugabo we bari bamaranye imyaka 2 gusa, yasigaranye agahinda gakomeye. Ari nihebye, numva ntazi icyerekezo cy'ubuzima bwanjye. Nari mfite ibikomere byinshi, kuba mbuze uwo twashakanye nkasigara nta rwibutso rwe, kuba mbuze abavandimwe, kuba mbuze ababyeyi baho nashatse n'abavandimwe, mbuze inshuti, mbese byari bikomere gusa. Urwibutso rwa jenoside rwa Nyanza rushyinguyemo abarenga 20,000 harimo n'umugabo wa Kayitesi n'abandi benshi bo mu muryango we. Nyuma yo gusigara wenyine, Kayitesi wari umwarimu mu mashuri yisumbuye avuga ko yishatsemo imbaraga zo gukomeza ubuzima. Ntangira gukora gutunganya amata nk'uko twajyaga tuyatunganya, nabonaga iwacu tuyatunganya nkajya ngurisha n'abaturanyi, za kugira na kioske kugira ngo nunganire, kuko nari nsigaranye abantu benshi bo gufasha imfubyi. Nyuma yaho uko ngenda mbyinjiramo numva ndabikunze, ntangira gutekereza kuba nakongerera agaciro amata. Ni muri urwo rwego rero natekereje gukora umushinga wo gukora uruganda rw'amata. Byatumye rero mfata responsibility ku miryango yombi, ngomba kubereka ko tugomba guharanira kubaho, tugakomeza gutwaza. Kuri ubu uruganda Zirakamwa Meza Nyanza Dairy rutunganya ibikomoka ku mata rwashinzwe na Kayitesi mu mwaka wa 2013 rufite agaciro ka miliyoni zisaga 300 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni uruganda rwakira nibura litiro 4,000 cyangwa 5 ku munsi. Ni umushinga kuri ubu asigaye afite abantu biyemeje gufatanya nawe. Abakozi babonyemo akazi barenga 25 bavuga ko aka kazi kabafasha gutunga imiryango yabo. Hakaba hari byinshi bigira kuri uyu mubyeyi. Mfite abana 5 bose bariga. Umutoya yiga mu mwaka wa 6 primaire, umukuru agiye kurangiza kaminuza, kandi umushahara mbona utuma ushobora kurihira abana nta kibazo mfite n'ibikoresho. Ibyo rero byatumye nanjye numva ko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi yabaye mu gihugu cyacu tutagomba guheranwa n'agahinda, ahubwo tugomba gukora. Ikintu mwigiraho cya mbere no gushirika ubuti, no kumenya ko ugomba kubaho ukigira, no kumwigiraho iterambere. Nyuma yo kurokoka jenoside yakorewe abatutsi, Kayitesi yiyemeje kubera umubyeyi abana bari basigaye ari imfubyi n'abandi bari bafite imiryango itishoboye. Uyu wari wakoze ubukwe ni Umurora Vestine, yari afite imyaka 5 ko yatangiriye primaire hano
arangiza segonderi ajya muri kaminuza ararangiza arashyingirwa. Ku rundi ruhande abana yabereye umubyeyi bashima uko abitaho n'urukundo abagaragariza. Naje hano mfite imyaka 2 yatweretse urukundo aduha uburere bwatubyeyi, ntabwo twigeze tumubona nk'undi muntu utari umubyeyi. Yarampaye uburere yaba ari ubwo mu buzima busanzwe, ubwo mu ishuri, ndetse akadutoza ikinyabupfura. Mukarurangwa Sophia uhagarariye abikorera mu karere ka Nyanza nawe ni umupfakazi wa jenoside wiyemeje guhagarara gitwari no kwita ku bo yasigaranye. Ashima umusanzu utangwa na Kayitesi. Umusanzu we ni ndashyikirwa kuko hari gukora ayo mata abacuruzi bakabona bacuruza, kandi ntago ari inyungu ku bacuruzi gusa n'abaturage bayanywa. No mu rwego rero rundi rusanzwe nk'umuntu wabaye mu bucuruzi hari byinshi cyane yunganiramo abacuruzi. Uretse ibijyanye n'ibikomoka ku mata, Kayitesi Immaculée anakora mu bijyanye n'ubucuruzi bw'ibikoresho by'ubwubatsi. Avuga ko ibyo akora aba yabipangiye gahunda akora buri myaka 5 bikamufasha kureba aho ahagaze no guteganyiriza ejo hazaza. Aho ngeze ngaha ntabwo ndageraho nifuza. Numva nshaka kugera kuri byinshi kandi no kugeza ari igihugu cyanjye ahano ntuye arabo tuziranye bakambonamo ibisubizo. Perezida w'umuryango w'abapfakazi ba jenoside yakorewe abatutsi avuga Gahozo Mukabayire Valerie avuga ko nyuma y'imyaka 27 jenoside yakorewe abatutsi ibaye, abapfakazi ba jenoside bataheranywe n'agahinda. Abapfakazi ba jenoside barahari, barakomeye, barakora nk'abandi, barubaka igihugu nabo bariyubaka, kandi bashoboye no kurera abana. Ni ikintu gikomeye. Benshi bari kubasigaranye abana kuko hariho n'abatarasigaranye n'umwe. Kubasigaranye abana bari abana benshi bari twana dutoya, ubu ngubu bashoboye kubarera, bariga, ubu n'abagabo. Kugeza ubu umuryango avuga Gahozo urimo abapfakazi basaga 19,000, barimo abagabo barenga 200 n'abageze mu zabukuru 229 bitabwaho mu ngo zizwi nk'impinga nzima. Karine Mutoni mu karere ka Nyanza. Namakuru ya Televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira. Bamwe mu bakobwa batsinze amarushanwa atandukanye y'imishinga yatewe inkunga n'umuryango Imbuto Foundation baratangaza ko ari ishema ndetse n'intambwe nziza bateye, bakaba biteguye kurushaho gukora cyane mu rwego rwo gukabya inzozi zabo. Umwe mu batsinze icyiciro cya 3 cy'amarushanwa y'umwaka ushize 2020 yajyanye no guhanga udushya, Josiane Umurerwa afite umushinga wo guhangana n'ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'ibibazo urubyiruko ruhura nabyo mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Kabera hawe igihembo cy'amadolari 10,000 by'amadolari ya Amerika. Turi kumwe na hano muri studio. Josiane Umurerwa, wiriwe neza? Numeze neza. Tukubwira tuti felicitation kubwo gutsindira iki gihembo cy'amadolari ya Amerika 10,000 ni menshi. Murakoze cyane. Hanyuma rero tukwakiriye muri televiziyo kugira ngo utangire utubwira ese kuki mwahisemo kwita kuri iki kibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe. Murakoze cyane. Impamvu ntebyiri. Impamvu ya mbere kuba turi mu gihugu cyabayemo jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, tubona yuko hari abantu benshi bafite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Noneho COVID-19 nayo yaje itunguranye, bituma noneho birusha ibibazo byari bihari biriyongera. Turavuga ngo rero tugiye kuzana umushinga wacu witwa Vugukire Hotline, aho tugiye gufasha abantu kugira ngo tubahuza n'inzobere mu buzima bwo mu mutwe n'abantu bafite ibibazo. Murakoze cyane. Ni bande mwibandaho cyane cyane? Dufite abantu uburyo butatu. Dufite urubyiruko rwavutse ku babyeyi bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi. Tugafite aba kabiri ni urubyiruko rukomoka ku babyeyi bakoze jenoside yakorewe abatutsi. Noneho n'aba gatatu akaba ari abagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi bafite chronic problems. Nubuhe buryo mufasha aba bantu mu bigenza mute? Dufite mobile application, Vugukire application, dufite USSD app, tukajyana phone call. None se tubafasha mu buryo bune bukurikira. Mu gihe winjiye muri application yacu hari registration, aho se dukora profile y'umurwayi.
noneho hazajya hari nk'ibitabo by'ama appointment mu gihe wenda akeneye physical session bamwandikireho, ukeneye group session babyandikemo, noneho hari na consultation aho bazajya bamusuzuma bareba ikibazo afite, noneho hakaza na post consultation, noneho iyo ngiyo izajya ituma bamuhereza umuganga. Ubu ngubu dufite aba clinical psychologist 3 n'umuspsychiatrist uzajya utanga imiti igihe biri ngombwa. Yego. Reka tugaruke ku cyerekezo cyanyu muri rusange cy'ejo hazaza, wakidusobanurira muri make? Wenda nabahereza nk'mu myaka 5 twifuza kwibona. Turifuza kuzagira therapy center hanini. Ubu ngubu mbere twakoreshaga uburyo bwa group counseling, tugahuza abantu bakabasha kubohoka bakavuga ku bibazo byabo, tukabahuza n'abaganga. Ubu ngubu noneho bazajya bakoresha application, wawundi ugira ipfunwe ryo kuba yavuga ikibazo cyari kumwe n'abandi, bibe bijye hagati ye n'umuganga we kandi mwibanga rikomeye. So turifuza kuzagira therapy center, ikigo kinini cyane kidufasha abantu. Therapy center ubwo ni iki? Ubu dufasha abantu bafite nk'ibibazo by'ihungabana, bafite agahinda, bakatose bitewe n'amateka yabo, tukabashyira ahantu. Tubahereza amahitamo. Umuntu harazajya bakenera kuba nibwa session ni uburyo umuganga w'inzobere mu mutwe cyangwa se twita nk'aba psychologist tukamuhuza n'umurwayi. Session ibiri hagati y'iminota 45 hamwe n'isaha. Rero niyo twita session. Physical session ni ukuvuga muganira. Group session akabona ko kugushyira hamwe n'abandi kugira ngo ubashe kuvuga, ubashe kubohoka, akagushyira aho ngaho. Noneho hari uvuga ati oya, ngenza kusha application cyangwa kusha telefone mvugane namwe. Amahitamo azajya baraya. Noneho tugira ikigo kinini cyane kuko tuje gufatanya, dufite nka Icyizere Center, dufite Karayesi Ndera batanga service nk'izacu. Ariko twebwe dukora mu buryo individual, umuntu ku giti cye, group bitewe n'icyo uzajya ushingiraho. Kandi turatagetinga gukorana n'abantu benshi. Tuzajya dufatanya na Farge, abagenerwa bikorwa babo, wenda nk'iwawa, harano bagene ko ntabwo dufasha abantu bagizweho ingaruka na jenoside gusa. Oya, hari abantu babaswe n'ibiyobyabwenge, noneho nibazo mu mutwe ni bigari kuruta uko abantu babitekereza. Kubera yuko hari abantu bagira agahinda. Nk'ubu ngubu kubera covid abantu bavuye mu kazi, abana bamwe bavuze minervale ntago bakijya ku ishuri, ibibazo biba byinshi. Hari n'abantu bumva ko urubyiruko rutajya ruhungabana abantu bakuru gusa. Oya, n'umwana muto yahungabana bitewe n'ibintu byagenda bimubaho. So nizo nzozi zacu kugutagetinga abantu benshi no kugira ahantu hagari tubafashiriza kuko tubashe kwakira nabo barwayi baturutse wenda muri ibyo bigo bitandukanye. Kenshi bavuga ko igishoro cya mbere ari igitekerezo umuntu agira kizavamo ibyo byose. Iyi nkunga twavuga ko yari ngombwa mwahawe cyangwa se iki gihembo hari icyo cyongereye umusaruro mwebwe mumaze gutanga, wawudusobanura gute? Murakoze cyane. Ubundi mu mwaka wa 2017 twahawe igihembo muri Sirwa Award na His Excellency Jeannette Kagame kubera ko tumaze gufasha urubyiruko 500 kuva mu bwigunge. Urumva ko biratwereka yuko ibintu birakenewe kandi abo gufashwa barahari ni benshi. Niyo mpamvu twabazanye upgrading. Noneho ikindi yego yarakenewe kubera yuko hari byo gukora byinshi. Urumva hari application, hari iyo mirongo, tugiye duhayaringa aba clinical psychologist, tuzanatanga akazi ku ba videographer, dukoresha amashusho atandukanye no kuzajya dushaka n'ama message muri sectors zitandukanye. Ubutumwa bwacu burimo wenda mu gihe umuntu ufite ibibazo, abafite criteria zizinizi, ibimenyetso n'ibi bisuzumwe na Ministry of Health, none turangira tubyoze muri sectors zitandukanye ku buryo umuntu azajya amenya ngo narwaye. Ushobora kwizana, ushobora kuzana n'umubyeyi wawe cyangwa se umuntu ashobora kuvuga ati kuturangira hari ahantu hari umuntu ufite ikibazo mwe mwamufasha. Yego. Turasoje rero ubu niba tutakuniganyije mu masegonda make hari ikindi waba ufite wenda kumutubwira? Icyo navuga ndashimira Imbuto Foundation kubera yuko iyi nkunga ni nka startup fund cyari gitekerezo ko tujya gushyira mu bikorwa inzozi zacu. Cya kabiri ndashimira abaterankunga bacu Koika Rwanda, UNFPA, ndashimira Imbuto Foundation kandi ndashimira designer wanjye na Gwabira fashion designer yakaze cyane. Josiane turagushimiye, hanyuma amahirwe y'amasa. Murakoze cyane.
umuryango w'abahoze ari abanyeshuri barokotse jenoside yakorewe abatutsi JRG ufatanyije n'umuryango witwa Renewed Memory wo muri Israel batangiye umushinga ugamije gufasha kubika amateka ya jenoside yakorewe abatutsi binyuze mu kubika amashusho y'ubuhamya n'ibindi bikozwe n'abanyeshuri bo muri za kaminuza. Fisto Felix Habineza arakomeza. Kubika amateka nyayo ashobora gufasha buri wese kumenya ibyabaye niyo ntego uyu mushinga wubakiyeho, nkuko bisobanurwa na Egide Gatari umuyobozi wa JRG. Avuga ko abagize umuryango wa Renewed Memory wo muri Israel bazafatanya n'abanyeshuri biga ibijyanye n'itangazamakuru muri kaminuza ya Mount Kenya bakajya batunganya amashusho y'ubuhamya n'ibindi bimenyetso byerekana amateka ya jenoside yakorewe abatutsi, maze bikabikwa neza kandi bikanatangazwa ku mbuga nkoranyambaga no mu bitangazamakuru. Icyambere tubyitezeho ni ukumenyekanisha amateka nyayo ya jenoside yakorewe abatutsi, noneho tukanabihuza ko ahantu hose jenoside yagiye iba cyane cyane mu Rwanda yakorewe abatutsi no muri Israel yakorewe abayahudi, icyari kigamijwe cyari kurimbura inyoko muntu bashingiye ku bwoko bw'abo bantu. Noneho rero tuzarekana ko hari aho bihurira. Noneho iyo abantu bamaze kumenya uko jenoside zateguwe, uko zakozwe, ni naho noneho bavuga ngo twakumira gute. Ikigamijwe ni ukumenya amateka, ariko hagamijwe no gukumira no kwigisha abazaza. Yaba ariho urumva mu Rwanda ubu nabwo twatangiye kubona urubyiruko rukomoka ku bantu batabaye muri jenoside, narwo rukeneye kumenya amateka nyayo. Noneho nibihura n'abandi barafite experience nini b'abanya-Israel, bizaba noneho dushobora kugira amakuru nyayo n'ubumenyi nyabwo kuri jenoside no kuyikumira. Bamwe mu banyeshuri biga muri kaminuza ya Mount Kenya bazagira uruhare muri uyu mushinga bavuga ko bishimiye gutanga umusanzu wabo nk'urubyiruko mu gutuma amateka ya jenoside yakorewe abatutsi atagorekwa. Bigiye kudufasha kubika amateka n'ibyo, ariko kandi kubera ko tuzakoresha social media bizakuraho urujijo rw'abantu bahakana jenoside, kubera ko tugiye gukoresha amashusho, noneho tuzabika ibintu bifite imbaraga, ibintu bisobanutse. Kuko bamaze gukora uyu mushinga tuzabigiraho byinshi. Jenoside yakorewe abayahudi yabaye kera, ariko bashoboye kubika amateka yabo kandi neza. Ni igihugu cyateye imbere, namwe murabizi. Rero ni ahacu ngo tubigireho kuko bafite ubunararibonye. Rero nkeka ko nk'abanyeshuri b'urubyiruko tugiye kubigiraho. Pinis Nir washinze umuryango Renewed Memory muri Israel avuga ko ubufatanye bwabo na JRG ndetse na Mount Kenya babwitezeho gutanga umusanzu wabo mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside mu rubyiruko, ndetse no gufasha urubyiruko rukiri ku ntebe y'ishuri kumenya amateka yabo asharira, bagira uruhare mu kuyandika no kuyabika neza. This project gets first of all muri uyu mushinga icyambere uzafasha abanyeshuri kubaha ubushobozi bwo kugira uruhare mu gutunganya ubuhamya ku mateka ya jenoside. Ibi bizongera ubumenyi bwabo ubwabo kuri aya mateka. Hanyuma kandi bazamenya uburyo bwo gushyira ibitekerezo byabo ku kurengera amateka, bakora amashusho cyangwa bakora inyandiko z'amateka ya jenoside. Ibi rero ni ibintu byiza kuba byose bigiye gukorwa n'urubyiruko rukiri mu ishuri muri uyu mushinga. JRG ni umuryango w'abahoze hari abanyeshuri barokotse jenoside yakorewe abatutsi, ukaba ukora ibikorwa biganisha ku kubumbatira amateka nyayo ya jenoside yakorewe abatutsi no kwibuka. Fiston Felix Habineza, i Kigali. Tuve Kigali dukomereza amakuru mu karere ka Rutsiro, aho bamwe mu babyeyi bagenerwa inkunga ya leta igamije kurinda abana ikibazo cy'igwingira muri aka karere ka Rutsiro basaba ubuyobozi kunoza uburyo iyo nkunga ibageraho, kuko ngo hari bamwe itajigeraho, abandi bakayibona igice kubera impamvu badasobanurirwa. Jean Paul Maniraho n'ibindi kuri inkuru. Ni ababyeyi batwite babarizwa mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri bagenerwa inkunga na leta y'amafaranga 22,500 y'u Rwanda buri gihembwe, agamije kubafasha kunganira imirire myiza kuva bagisama kugira ngo abana batazagwingira. Bamwe muri bo bavuga ko basanzwe ku rutonde rw'abagomba guhabwa inkunga y'amafaranga bagenerwa, ariko ngo hari igihe batisanga kuri liste zimanikwa buri gihembwe ku mirenge z'abagomba guhabwa iyo nkunga, yongera ku ifu y'igikoma yitwa Shisha Kibondo basanzwe bahabwa kuva umugore akimara kubyara. Arimo n'abatangiye gufata ifu bagifite inda, ariko bakaba bageze kino gihe abana bari bakuru batarabona amafaranga. Nyine hari igihe bari bamwe bagira ibibazo, ugasanga bamwe ngo ngino uzanye imyirondoro yabo yanditse nabi,
bamwe ngo ntago barasohoka nyine ibibazo ngibyo. Iyo twajyagayo baratubwiraga ubwo rero niba mwibuze nta kibazo muragerageza mutegereze amahirwe nagaruka muzongera mwibone. Ikindi ababyeyi bavuga ko badasobanukiwe ni uburyo hari abahabwa ifu y'igikoma ntibabone ari amafaranga abandi bakabihabwa byombi, ubundi ugasanga hari uyahawe igihembwe kimwe nyuma mu gihembwe gikurikiye ntayabone, ari nayo mpamvu bifuza ko iyi gahunda yanozwa kurushaho. Icyo twifuza ni uko byajya mu mucyo, ubonye amafaranga akamenya ko yabonye, utayabonye akamenya impamvu agasobanurirwa. Abayobozi mu mirenge itangwamo inkunga bavuga ko ibibazo bigaragara mu ko rutonde rw'abahabwa iyi nkunga nyunganiramirire akenshi biba byaturutse kuri bamwe mu babyeyi batanga imyirondoro yabo ituzuye cyangwa irimo amakosa, ariko iyo bimenyekanye ngo birakosorwa. Ku kibazo cy'abagiye bacikanwa kubera kwibura ku rutonde basaba guhabwa ibirane by'amafaranga batabonye, umuyobozi w'akarere ka Rutsiro Ayinkamiye Emerance avuga ko bitashoboka bitewe n'uko umubare w'abahabwa iriya nkunga ari muto ugeranije n'abayikeneye kandi bujuje ibisabwa ngo bayihabwe, ari nayo mpamvu hari abahabwa ifu ntibabone amafaranga. Ndumva nk'ikirarane byo bitapfa koroha, bamufatiraho ageze ahubwo bakamufasha kugira ngo akomeze, kubera ko ayo ngayo nyine ntaba yarasohotse asigari hano mu karere kandi buri gihe hagenda hiyongeramo abandi. Ni ukuvuga ngo ayo mafaranga n'ubundi ntabwo aba yarabikiwe uwo muntu. Ku rundi ruhande abenshi mu babyeyi bamaze igihe bafata ifu ya shakibondo n'amafaranga 22,500 bahabwa buri gihembwe baravuga ko ubuzima bw'abagize imiryango yabo bwahindutse bidasubirwaho, bagashimira leta yatekereje ikanashyira mu bikorwa iyi gahunda bavuga ko ari ndashyikirwa. Naguzemo cyane cy'ingurube cyo kwiteganyiriza umwana wanjye, ubu kiri gukura boma ng'ibihumbi nka 40. Nibyo nateganyirije umwana wanjye. Ubu nyine nubwo nacutse umwana wanjye nta kibazo afite, naramuteganyirije kuri amafaranga bampaga. Ukeneye akenda ko kwambara urakagura, kugura igikoresho se uragura itungo ukarigura rikazagufasha, nuko na nyuma yuko wazaba utakiyafata iyo waguze itungo naryo riragufasha cyane. Turashima cyane perezida yaratwitangiye, abonye ko tuyikeneye atwitaho, turamushima cyane. Niyo tutafashwa atadufasha nk'ababyeyi tuguramo itungo rizunganira aba bana dufite, wenda batangiye nk'amashuri tushobora kuzarigurisha tugatanga minerivara gutyo. Muri iyi gahunda nyunganiramikurire yatangiye muri Nyakanga umwaka ushize, umubyeyi atangira guhabwa inkunga akimara kugaragaza ko atwite, akazacutswa umwana agize imyaka 2, ari byo bigereranywa n'iminsi 1000 ifatwa nk'ingenzi mu mikurire myiza y'abana bato. Jean Paul Maniraho mu karere ka Rutsiro. Tuve mu karere ka Rutsiro twerekeze mu ntara y'Uburasirazuba, by'umwihariko mu karere ka Bugesera. Abatuye aka karere bishimira iterambere rikomeje kubegerezwa, bavuga ko rikomeje guhindura imibereho yabo bitandukanye n'imyaka yo hambere aho batagiraga byinshi mu bikorwa remezo bimaze kubageraho. Muri rusange si ibi bikorwa remezo bibegerezwa babibyaza uwuhe musaruro? Reka twerekezeyo muri aka karere ka Bugesera, hari Dorothy Mbabazi mugenzi wacu. Mbabazi, wiriwe neza aho ngaho mu karere ka Bugesera, uhagaze neza mu kihe gice kubazi ako karere? Ubu ngubu mpagaze neza mu mujyi wa Nyamata. Paul, wiriwe ute? Mu mujyi wa Nyamata ndabona rwose n'urujya n'uruza ari rwose. Hanyuma tugaruke ku ngingo nyamukuru ijyanye n'iterambere ry'aka karere, ibyo bikorwa remezo abaturage cyane bishimira ibiri ku isonga ni ibihe? Ese batangiye kubibyaza uhe musaruro? Ibikorwa remezo abaturage ba hano mu karere ka Bugesera bishimira, icyambere ni umuhanda. Ni umuhanda uva mu karere ka Kicukiro ukagera ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi aha hazwi nka Nemba. Baravuga bati ubundi kera aha ntihabaga umuhanda. Ikindi nanone uyu muhanda kuva aho akarere ka Bugesera kagabanira na ka Kicukiro hari amatara kuri uyu muhanda. Bakavuga bati aya matara yatworohereje ubuzima kuko ubu ngubu barakora, uretse ko ubu ngubu ari mu gihe cyo kubahiriza ingamba zo kwirinda COVID-19 barimo bafunga ibikorwa byabo. Baravuga bati rero ubundi wasangaga saa 12 saa 1 nta muntu uri ku muhanda, ariko ubu ngubu aho amatara yo ku muhanda yaziye
baravuga bati turagenda umutekano abari wose. Akarere ka Bugesera rero gafite ibikorwa remezo byinshi bitandukanye birimo amazi, birimo n'indi mihanda yo mu bice by'icyaro. Wenda ntagiye kubivugaho byinshi, hari abaturage twagiye tuganira babaye ahangaha mu Bugesera bazi itandukaniro ryo mu myaka yashize n'ubu ngubu bagereranyije n'iterambere ririmo kuhaza. Reka wenda twumve bamwe muri bo uko babigarutseho. Bugesera ya kera abantu ntabwo bari bafite iterambere, kandi Bugesera ya kera wabonaga uyu mujyi udakeye, ariko uyu munsi wa none umujyi urabona ko ukeye, n'abantu bahanyuze mu muhanda urabona bakeye. Aya maduka hari utuduka dukeya dushoboka ko tutagaragara neza, ariko urabona ko ari amaduka akeye, harimo abantu bafite ibintu byinshi, bacuruza ibintu byinshi. Iterambere rya mbere ryabanje kuri kaburimbo, mbese kaburimbo niyo yabanje, haza n'aya matara mubona, ku buryo abantu benshi baragenda na saa 4 z'ijoro ushobora kubona abantu mu muhanda, saa 5 saa 4. Iterambere ry'akarere ni ryiza cyane, byaradushimishije. Paul, ngira ngo murabyumva, abaturage barabigarukaho, ariko nanone muri aka karere ka Bugesera huzuye uruganda rw'amazi ruzagaburira umujyi wa Kigali ndetse n'akarere ka Bugesera by'umwihariko. Hano hagomba mu karere ka Bugesera kuza metero kibi 10,000 z'amazi. Aya mazi rero yatangiye kuhagera, abaturage barayakoresha, ariko ntagiye gutanga ibisobanuro nanone byimbitse cyane cyane ku mikoreshereze y'aya mazi. Turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Bugesera wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu hano muri aka karere. Turagira ngo tumuha akanya atubwire muri make ibikorwa remezo biri hano mu Bugesera, umusaruro mu bibyaza n'uwuhe. Turakwakiriye Vice Mayor. Murakoze cyane, nitwa Angelique Umwari, nkaba ndi umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Nk'uko mwabigarutseho, akarere ka Bugesera ni akarere kari kwihuta mu iterambere. Uyu munsi dufite byinshi twishimira, uyu muhanda mwabonye, aya matara, ariko igikomeye cyane abaturage bishimira ni aya mazi twabonye. Nk'uko namwe mwabigarutseho, twari dusanzwe dufite uruganda rwa Ngenda rwaduhaga metero kibi 3,200. Twari dufite twujuje n'urundi rwa Kanyanyomba ruduha metero kibi 5,000. Ubu rero dufite n'uru rwa Kanzenze ruzaduha nk'akarere ka Bugesera metero kibi 10,000. Ariko kugeza uyu munsi turi gukonsoma metero kibi zigera kuri 2,500, kubera impamvu navuga yuko nk'akarere twe dusanzwe tutagira amazi, twe dusanzwe dufite imiyoboro, ariko iyo miyoboro imaze igihe itageramo amazi birumvikana iba yarangiritse. Ariko nanone nk'akarere kari guturwa haba hakenewe indi miyoboro mishyashya. Ibyo rero nibyo turi gukora, ari ukongera imiyoboro, ari ugusazura yandi twari dufite, ndetse no gusana ibigega kugira ngo aya mazi mwumva twabonye agera nibura kuri metero kibi 18,000 yose, tubashe kugeza ku baturage, noneho ikibazo cy'amazi kigende buherere mu karere kacu ka Bugesera. Tuvuye wenda ku bijyanye n'amazi, turabona amatara ku mihanda kuva ku kiraro gihuza akarere ka Kicukiro ndetse na ka Bugesera. Aya matara ku mihanda yakemuye ibihe bibazo ubundi byakundaga kugaragara hano cyane cyane mu Bugesera? Murakoze cyane. Aya matara tumaze gucanira kuva ku kiraro kugeza ku mupaka wa Nemba uduhuza n'igihugu cy'u Burundi, navuga ngo ni igikorwa gikomeye kidufasha haba mu kwihuta mu iterambere. Aha navuga mu bijyanye n'ubucuruzi n'ishoramari, aho natwe abacuruzi bacu, abashoramari bari kugera ikirenge mu cy'abandi mu gukora amasaha menshi ashoboka. Nubwo twagize iyi mbogamizi ya COVID-19 idatuma dukora amasaha menshi nk'uko byari icyerekezo cy'igihugu cyacu, ariko binadufasha mu kwirinda, muri izi ngamba zo kwirinda, aho mu kubungabunga umutekano byorohera haba abatwara ibinyabiziga, haba abagenda n'amaguru, bakagenda ntacyo bikanga, badasitara, babona aho bagiye. Ibyo rero bizadufasha mu kwihuta cyane mu iterambere mu ngeri zose. Murakoze. Turabashimiye cyane Vice Mayor. Ngira ngo Paul, nk'uko mumaze kubyumva, ibikorwa remezo ni byinshi hano mu karere ka Bugesera. Abantu banitegereje amashusho arimo ahita, hagiye hari n'ibiti, ndavuga amashyamba hirya no hino, gahunda yo gutera amashyamba hano mu karere ka Bugesera
nayo yarahagurukiwe cyane cyane nk'akarere kari kamenyerewe nk'akarere katabagamo ibiti byinshi. Ubwo ndumva byaba ari ibyo Paul. Byaba ari ibyo umugani wa muturage aho mu Bugesera tubwira ngo murakeye, nawe ndabona ukeye. Urakoze cyane. Urakoze Dorothy Mbabazi. Ku mupaka wa Kagitumba ni mu karere ka Nyagatare kuri uyu wa gatandatu hakiriwe abandi banyarwanda 9 bari bamaze igihe bafungiye muri gereza zitandukanye zo mu gihugu cya Uganda. Munyaneza Geoffrey yaganiriye n'aba banyarwanda maze adutegurira inkuru ikurikira. Ahagana saa 5 z'amanywa zo kuri uyu wa gatandatu nibwo abanyarwanda barimo abagabo 8 n'umugore umwe bakiriwe ku mupaka wa Kagitumba bahagerejwe n'urwego rushinzwe abinzira n'abasohoka rwo ku ruhande rwa Uganda rubashyikiriza urwego rushinzwe abinzira n'abasohoka ku ruhande rw'u Rwanda. Aba banyarwanda bakigera ku mupaka wa Kagitumba babanje gupimwa COVID-19. Bavuga ko bari bafungiye muri gereza zitandukanye zirimo na gereza y'igisirikare cya Uganda yitwa CMI. Ikindi bahuriraho ni ku buhamya bw'ihohoterwa rikomeye bakorewe bwo bari muri gereza ku buryo bamwe muri bo ryabagizeho ingaruka. Ikindi nuko bose barinze bazanwa mu Rwanda nta numwe wagejejwe imbere y'ubutabera ngo asobanurirwe mu buryo bwemewe n'amategeko ibyaha aregwa, ariko mu magambo hari ibyo babwirwaga ko baregwa. Ubu nge narinzi ko Imana nkuye Bugande niyo nasenze kuva ndi umwana. Banteye saa 9 z'ijoro n'abasirikare bambaye civile, bamwe abandi bambaye igisirikare n'imbunda n'amantuza zibambara aha, ariko harimo abapolisi 2 duturanye kuko banasigaye aho. Bamfashe banyambitse ingofero bambika umuntu igera ntubureba, banyambika amapingu amaboko, ndagenda ntabwo narinze aho ngiye, ariko gusa ngezeyo naje kumenya ko ari muri Semaye Mbuya. Nge nagiye kubona mbona banjyanye mu kumba ahantu kangana gace karimo na toilette, bakambaza ngo ningaragaza imbunda nahawe na Kagame ngenda m'abandi banyarwanda. Nashinzwaga ngo nagiye gutora itegeko nshinga, ndetse ngo nagiye mpakira abakristo mu modoka ngo imbasi kabaro yishyura bajya gutora. Ibya gatatu bakanshinza nyine ngo ndi intelligence ya muze perezida wa hano, ngo abazaga mu Bugande bose siko bataga benshi nabashiraga mu gihugu cya Uganda ari intasi zinsanze nkazishyira hirya no hino zitwa pasiteri n'abakristo. Muri gereza harimo abantu baducengezaga ibya Kayumba ari abafungwa, kandi ikimenyimenyi baratashye badusigamo. Ibya mbere nakorewe nakaboko bakavunye murakabona, na n'ubu urabona ko kavunitse, ubu simfata urabona ko karavunitse. Ikindi mfite bisebe byanze gukira 3 bifatanya kubera inkoni, zira zose ni inkoni ku birenge byose niko bimeze. Reba urugwara rwavuyemo, urarubona izi ni inkoni rwavuyemo, rongera rutangiye gushibuka. Noneho akaguru nakungu ntabwo ndi gukandagira neza ka. Umunyarwanda ukiva ku Bugande ingaruka izamuho hazayirengere, numva nta wajyayo. Ubwo nagiye ku murimo w'Imana tariki 24 z'ukwa mbere, baraza mu rugo bafata umwana bambuze, bafata umwana wanjye baramujyana, dusa nk'ababuze irengero rye. Nyuma baza kumbwira ko afungiwe Mbuya, njyayo tariki 6 z'uku kwezi kwa gatatu, baramutwaye mu kwa mbere. Ubwo nyine badufungira ahantu habi cyane, amaturo dutura ngo tuyohereza mu Rwanda, kandi ngo u Rwanda ngo rugiye kuza gutera Uganda, ngo naje kuneka ngo igihugu cya Uganda ngo noherejwe, nicyo nazize. Ubwo nyine tubaho nabi bikomeye, baragufata n'amapingu bakakumanika hejuru. Uku kwezi kumbere nk'umwaka wose w'imibabaro, iri joro bandaje muri toyi. Abanyarwanda bavuga ko batashye amaramasa kuko yaba imitungo yabo n'ibindi bari bamaze kugeraho babinyazwe, ndetse banateshwa imiryango yabo. Abenshi muri bo bari bamaze imyaka itari hasi y'itanu mu gihugu cya Uganda, aho bakoraga imirimo itandukanye irimo ivugabutumwa, ubucuruzi, mu gihe abandi bari baragiye gusura inshuti n'abavandimwe. Aba bose uko ari 9, 8 muri bo bari bafungiye kuri CMI iherereye Mbuya muri Kampala, naho undi umwe yari afungiye ahitwa Kireka. Hanyuma muri iryo joro ryo kuwa gatanu rishyo ryo kuwa gatandatu nibwo yagejejwe muri gereza ya Mbuya kuri CMI imbere yuko yoherezwa mu Rwanda n'abandi. Hashize igihe umubano w'u Rwanda na Uganda urimo agatotsi, ibikorwa byo gufunga mu buryo butakurikije amategeko no gukorera icaruboza abanyarwanda baba muri Uganda byafashe n'intera guhera mu mwaka wa 2017 kugeza ubwo u Rwanda rwagezeho rusaba abaturage barwo kutajya mu gihugu cya Uganda, ari nako bikimeze kugeza ubu. Munyaneza Geoffrey, Televiziyo Rwanda mu karere ka Nyagatare. Mu bigo by'amashuri hagenda hagaragara abana bafite imyitwarire yerekana ko bafite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, ndetse ngo bikagira n'ingaruka ku myigire yabo. Abahanga bakurikirana iki kibazo bemeza ko giterwa ahanini n'uko imiryango aba bana babamo iba ibayeho. Kwizera John Patrick arakomeza. Mu karere ka Kicukiro ku rwunge rw'amashuri rwa Muyange abana bari mu masaha yo kwidagadura. Nubwo bakina hari abandi babigunze batari babisanganywe.
kugira ingaruka ku myigire y'abana nk'uko umuyobozi w'ikigo cy'urwunge rw'amashuri rwa Remera Katolike Mujawamariya Odette abivuga. Hano kuri iri shuri hari abana usanga batiga neza, ugasanga ntibatsinda, ugasanga n'imyitwarire ntabwo ndari na myiza, ariko wabikurikirana ugasanga wenda biterwa n'ibibazo bafite nko mu ngo iwabo aho bavuka cyangwa se muri karitsiye aho batuye. Ibyo rero usanga biba ngombwa yuko baganirizwa kugira ngo umuntu abumve ko ari umuntu wumva, rimwe bigatuma bashobora kujya ku murongo. Umuyobozi ushinzwe amasomo ku rwunge rw'amashuri rwa Remera Protestant Muhire Juvenal avuga ko umwarimu ashobora gufasha umwana ufite imyitwarire idasanzwe, ariko bikaba akarusho bikozwe n'ubifitiye ubumenyi. Umwarimu mu masomo yiga burya habamo n'ubujyanama n'ibindi byose, ariko tubonye abyize neza kurushaho ari byo bidushinzwe areba abo bana, kubera ko byagaragaye ko harimo umwana ugira icyo kibazo akabona wenda atagaragaje indisipurine, wenda akaba afashe akaba ari umwana waganiraga cyane akajungama bikagenda bite, ibyo byose urumva rero utarabyize ushobora gukeka ko ari ubwitonzi bwinshi bwaje kandi ari ikibazo cyamufasha. Ibibazo byibasira abana mu by'ubuzima bwo mu mutwe binagaragarira mu bitaro bivura indwara zo mu mutwe bya Karayesi Ndera. Hari ikigo cyita kuri aba bana. Sele Kayitesirwa Serafine, umuganga uvura akoresheje ibiganiro, avuga ko imyitwarire idasanzwe abana bagaragaza aba ari ibimenyetso byo gutabaza bigaragaza uko abayeho mu muryango. Umwana ashaka kugira imyitwarire itari myiza, umwana akabona afite umujinya mwinshi udasanzwe, cyangwa tubibonera no mu manota, wenda umwana yakoraga neza agiraga amanota meza, igihe hagize igihinduka mu rugo amanota agenda agabanuka. Hanyuma ibindi bimenyetso tubibonera mu bana ni wa mwana twakwita ugaragaza ibimenyetso nko kugwa hasi bigaragara nk'igicuri, cyangwa kubabara umubiri bitagaragarira mu byuma, wenda nk'umwana twavuga ngo agaragaje ibimenyetso by'igicuri, ariko yanyura mu cyuma ntibigaragare. Ariko mwakorana wamara kumenya amakuru icyo atishimiye ukabona bya bimenyetso biragiye, mwakora n'umuryango hagira igihindukaho ukabona biragiye. Urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze REB ruvuga ko hari ingamba zimaze gushyirwaho zigamije guhangana n'iki kibazo. Kugeza umunsi wa none tumaze guhugura abashinzwe amasomo 1500 ku bigo by'amashuri bigiye bitandukanye. Abo rero bahuguwe bahugura n'abandi ku bigo by'amashuri kugira ngo igihe umwana ahuye n'ikibazo babashe kumufasha. Murabizi neza hari abana baza kwiga mu ishuri, wenda mu rugo hari ibibazo, hari abana bava mu miryango itandukanye ifite ibibazo, hari abagira ibibazo bigiye bitandukanye. Ibyo byose hari ibigenda bigahungabanya uburyo batekereza. Mu bufatanye bwa Minisiteri y'Uburezi na Minisiteri y'Ubuzima hari igikorwa cyatangiye kuva mu kwezi kwa 12 umwaka ushize, aho hari abafasha umunyeshuri ushobora kugira ikibazo bakababarizwa ku bigo bigiye bitandukanye by'ubuzima. Aho ngaho hari ikibazo abo babasha kubafasha. Ibitaro bya Karayesi Ndera byakira nibura abana 7 ku munsi bafite ibibazo byo mu mutwe bakomora mu miryango yabo. Sele Kayitesirwa Serafine ubavura yifashishije ibiganiro avuga ko izingiro ry'ibibazo umwana ahura nabyo bikwiye gukemurirwa mu muryango. Niba dushaka gufasha umwana tubanje dutangirire mu muryango, kuko umuryango niwo wubaka umwana. Icyo umwana hawe mu myaka ikura kuva buri umwana ubuzima bwe dutangira kubwubaka ataranavuka. Umwana asamwa ati ese abaye mu environment imwubaka kuva akiri mu nda, mama arishimye, ikibaho ku mubyeyi umwana kimugeraho mu bundi buryo. Tubanze twubaka umuryango nyarwanda, ababyeyi habe mu bwumvikane hagati, hanyuma twubaka umwana wuzuye. Tubanze turebe nk'ababyeyi kenshi na kenshi abana bagaragaza ibimenyetso bavuga mama simubona, papa simubona. Hashize ukwezi hari imikoranire y'ibitaro by'uturere n'amashuri aho abanyeshuri bafite ibibazo bishingiye ku mitekerereze babonana n'abaganga batanga serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, i Kigali.
Komereza amakuru avugwa mu mikino aho inama y'inteko rusange isanzwe ya komite olympique yateranye kuri uyu wa gatandatu yemeje ko amatora ya komite nyobozi izasimbura icyo igihe yari yowe na ambasaderi Valence Munyabagisha azakorwa tariki ya 9 z'ukwezi kwa 10 muri uyu mwaka nyuma y'imikino olympique izabera mu Buyapani. Ingingo byasabye ko abanyamuryango bayitorera kuko itigeze ivugwaho rumwe nyuma yo kuyemeza ku majwi 28 kuri 21 kuri 21 y'abatoye. Perezida w'iyi komite iriho yavuze ko ari ikintu gishimishije. Byebye nabyishimiye kubera ko twebwe twahaye ijambo abanyamuryango, ni ukuvuga kandi kuko inema y'inteko rusange iba ari inteko rusange abanyamuryango nibo bagomba gufata ibyemezo bibareba. Niko byagenze rero, twagejeho raporo zacu hanyuma hagera ku gikorwa gifitanye isano no kwemeza igihe amatora azabera. Nabonaga n'abantu benshi ari cyo kibashishikaje kurusha izindi za gahunda twari dufite kandi nziza. Mwabonye namwe ibikorwa twakoze muri iyi myaka, tubasobanurira ibikorwa turimo gutegurira abaziyamamaza bazatorwa muri manda itaha. Kuri ibyo rero byashimishije. Muri nama kandi havugiyemo byinshi byagezweho muri na komite y'icyuye igihe ndetse n'imishinga migari. Iyi komite iteganya ko yashyirwa mu bikorwa mu gihe cy'imyaka 4 y'ubuyobozi buzayisimbura, bikaba biteganyijwe ingengo y'imari ya miliyoni zisaga 900 kubye gatatu yakoreshwe muri manda irangiye. Hanavuzwe kandi ku mashyirahamwe y'imikino menshi atagira hakorera. Minisiteri ya Sport ikabivuga ko mu gihe iteganya kwimuka yikorera ariko iteganya kuzafasha ayo mafederation ndetse na komite olympique ubwayo. Kora ko twebwe nk'undi nka ministeri bose tubafata hamwe, ntabwo dufata ko ari komite olympique ukwayo none n'amafederation ukwayo, ahubwo bose tubafata nk'abafatanyabikorwa muri siporo. Kandi impungenge bafite nk'uko twaje turabiganira kandi tukanabivuga mu nshuro nyinshi zitandukanye, nuko biratureba n'inshingano zacu kumenya aho federation zikorera, aho tuzimukira, aho dushaka kwimukira ni naho federation tuzazishyira cyangwa se tuzishakira ahandi, ariko no tumenye ngo federation nibura zifite condition nibura zisabwa kugira ngo babe bakora akazi kabo, kuko nibo bafatanye ibikorwa bacu kandi dushaka yuko dukomeza kubafasha no kugira ngo batere imbere mu iterambere rya sport. Izina rya Kipe Ngari yamfashe gutegura amakuru ndetse no kubagezaho. Turabashimiye cyane mwe twabanye, tubifuriza komeza kugubwa neza na gahunda zitandukanye televiziyo Rwanda ikomeje kubagezaho, nako dukomeza kwirinda COVID-19 twubahiriza ingamba zose ziriho zigamije kuturinda iki cyorezo. Mugire weekend nziza, mugire umunsi mwiza, umugoroba mwiza birumvikana.